Your boy, it's your boy Alex Mateka. Aho duhurira hano kuri Mateka TV tukabaha show gatanu kuri gatanu, kabiri kuri kabiri, rimwe kuri rimwe ndetse 100 to 100. So uyu munsi rero twongeye kugaruka ngo twiterere comment kuri uyu mugore Shadibu yakaranze supu, ndakurahiye yakaranze supu ewane. Abantu mwese mwumvishe kuri iki kiganiro cya Shadibu uramenye utava hano udatanze comment. Kweri ibi bintu ndabirambiwe. Ni gute abantu bari gukomeza kugenda bavuga ngo tureke guca imanza ngo kuri social media, kandi iyi ari yo ngeso igezweho? Ntabwo imanza zikijya muri ribu, ntabwo imanza zikijya mu nzego z'ubuyobozi mbere yuko zica kuri social media. Ikibabaje kuri Shadibu we rero yarengereye man, yarengereye. Cya kirego byibuze iya kijyana mu nzego z'ubuyobozi ariko ntagishyire kuri social media mwana. Ibintu birimo n'amaraso sha. Ibintu birimo n'amaraso. Hey yo, so what's up urabyumva ute niba wumvishe kuri iki kiganiro? Ariko reka tubigarukemo tubivugeho. Shadibu ni umugore ukuze cyangwa se umukobwa ukuze, reka bariko tubyita ibya byose pfa kuba ari umuntu w'umugore uri gushinja umuhungu w'umukaraza cyangwa se w'umucuranzi unazwi ko ari n'umutica wigisha aho bita ku Nyundo ibijyanye n'umuziki. Akaba rero Shadibu ari gushinja uyu muhungu ngo kuba yaramufashe ku ngufu, ngo akamukorera imibonano mpuzabitsina ku gahato. Noneho ikirenzeho nuko ngo yayimukoreye ngo ari mu mihango sha. Nyumvira gahinda. Ngo Shadibu baramutobeye. Akangaka ntabwo ari akaga koko, ngo baramutobeye. Imagine. So rero Shadibu uribaza ngo yabivuze ate? Shadibu yabyutse yandika ku rubuga rwe avuga ati inshuti yanjye tumaze igihe kinini cyane turi inshuti, haraciye igihe kinini nariciye ku bantu, ariko ndangije nyuma nza guhura nayo nibwira yuko ngo ari uburyo bwo kwiyunga nayo ngo niki. So ngo iyo nshuti rero ngo imugurira icyo kunywa, ngo aranywa ageraho gusinda. Ibaze, ageraho gusinda. Ngo amaze gusinda iji ngo iraza iramurya ewane n'ikiriki. Ngo nta nubwo yitaye ko ngo yari mu kibada, ngo yititurika kabisa. Yitivuga iti twe no mu kibada tuhanyura kibadashi. Ewane ibyo bintu ntibakajye babakanga ubundi ngo babazane ibintu by'imikino. Numvishe hari akageso kariho k'abana b'abakobwa nagiye numva inshuro nyinshi, ngo buri kumubwiye ngo tugire akubwira ngo oya, ngo ntabwo uyu munsi turagira, ngo ndi mu kibada. Babeje akana niba bakita Sadu niko kabivuze neza kati inke kavuze kati inkota y'umugabo n'ubundi ibigomba kurangwa n'amaraso. Dore uyu rero Yuji nawe yakoze umuti ndagapfusha rukara, yahise anyuzamo igikoni kirekire cya V kugira ngo yerekane ko nta mikino kuri iyi dunia, kuri iyi si nta mikino ntibakajye bajebeka. Shadibu rero avuga ko ngo uyu muhungu yamufashe ku ngufu, ariko nawe ubwe ntabwo ari seriye, ntabwo abyemeza neza. We avuga ngo yari ari kumwe n'umuhungu baranywa barasinda, ntabwo yari mu kabari, yari mu rugo, ngo baranywa ngo barasinda. Ngo Shadibu ngo agiye gukanguka sha ngo asanga yambaye ubusa, ngo yikariso nyine rihiri yari ikiriki, ngo ahitagire yumva ko ngo byanze bikunze ngo bamuhohoteye, ngo banamuguriye inzoga kugira ngo icyo ni ikirego wajya gucisha ku mbuga nkoranyambaga wa mugenga y'umukobwa. Ngo narindi mu kibada, ngo bamfata ku ngufu. Mane hababaje uyu mutipe mugenzi wacu bro, hababaje uyu mutipe mugenzi wacu. Uyu mutipe mugenzi wacu uri kurengana man, afungirwe Shadibu man. Urukecuru rukuze, urugore rukuze mwana. Ntabwo ngibi bintu nge nabyumva ndagaso. Ntabwo ahubwo Shadibu bafunge, abari we bafunga. Shadibu bari we bafunga ari amaheru y'umugore, abari we bafunga. Ni gute yifata akafungisha umwana cyangwa akurikirana umwana ngo yari ko yari yamuguriye se, cyangwa hari uwo yari mana yanjye we
Imana yanjye uwampa nkahagararira RIB cyangwa akaba ari njyewe nyiri igihugu namanuka icyo kirego nkakicaraho nkavuga ngo ahubwo Shaddy bari bafunga. Ni impamo y'Imana uru rubanza UG azampamagare nge nzamubera umuhamya ko ibi bintu bitabaho. Ibi nagasuzuguro ukuntu ugurira icyana mukenjoyinga cyarangiza kikakubeshyira ngo wagifashe ku ngufu. Ariko ibi bintu bihuza na story yindi nigeze kumva abakobwa hari umukobwa wari waraye ahantu ari umukobwa ruri ahantu arana n'umutipe buracya mu rwi wabo w'umukobwa maze kurarana iwabo w'umukobwa bukeye mu gitondo umutipe ntiyishyura uwo mutipe ntiyishyura uwo mukobwa. Umukobwa atinyishyura umuhungu ati wapate ndaza kukwishyura nyine amwereka ko ari gushyiramo utuntu tw'amayeri ko adashaka kumwishyura. Ko byabaye agatogora umukobwa ntacyo yari buvuge kuko yari umukobwa w'iwabo. None iyi story rero kanyivuge buhoro yari umukobwa w'iwabo ubana n'iwabo azana umutipe nyine mu nzu mu cyumba cye nyine ngo byoro ukuntu baracira bagira iki nyine batwika. Mu gitondo umutipe arigendera agarutse asanga ikirego kiri kwa chairman. Ikirego kivuga ngo ntago cyavugaga ko umukobwa banze kumwishyura ahubwo ikirego cyavugaga ko umukobwa bamufashe ku ngufu. None Shaddy nawe bamuguriye inzoga baranyweye babyumvikanyeho none ngo bamufashe ku ngufu. Umuntu mwirirwanye muri gusangira muri inshuti ni kutabufata ku ngufu. Ewane niba uri umusore nizere ko ibi bintu utabishyigikira, nizere ko utabishyigikira kabisa, biteye isoni n'ikimwaro. Noneho kujya kubeshyira umutipe noneho ngo yakuriye uri mu kibada mwana. Ibaze yagufashe ku ngufu uri mu kibada muhuye uri muzima yagukorera ibiki noneho yagushimuta nubwo yagufata ku ngufu yagushimuta. Uziko numvisha noneho comment umutipe ari gutera comment uri kumuteraho comment ari kuvuga ngo ibyo birashoboka mwana ngo ewana ngo none se niba umuntu atinyuka akaba yarya ihene ni akaba yakinyese bura ni hene. Jesus Christ ibi byo wapi kabisa ibi n'urundi rwego mu kibada bro. How's that feeling come to that beach of God bro? Tell me. Injira muri comment uvuga ukuntu byumva. Uramutse baye uri Shaddy wamucira uruye rubanza mwana ko ibi bintu nabyo by'uburinganire biri gukomeza kugenda bituzengereza bro. Kobwa yigiraho gato use natwe tujye tuvuga ko badufatirana hari natwe tujye tubivuga. Noneho icyanteye impungenge kikanansetsa kindi ni kimwe ikirego. Reka ngaruke no ku mutipe bita Yago. Ibi bintu byo gucisha ibirego mani kuri social medias barangiza bakatubuza kubijajinga ntabwo ari byo. Yago ari gucisha ikirego cye kuri social media ngo bashatse kumwica, bamuhaye nyina, baramututse, batumye yiruka nkava mu gihugu arahunga. Ubu ngubu basigaye ari mu Buganda. Nabonye ejo bundi yarakoranye ikiganiro na Eddy Kenzo na kandi gatipe hariya kaga sportif n'iki. None bari kuvuga ngo Yago ngo ari gutanga ibirego ngo binyujije kuri social media ngo ayobewe ahantu ngo inzego z'ubuyobozi ziri ngo ayobewe RIB ahantu iri ngo ajye gutanga ibirego. None kubera ko ari umugabo niki we baramwihuriye bari no kumutuka ahubwo kuri social media ngo yasaze ngo ari gutanga ibirego kandi ibirego bye birumvikana ni ibirego biseriye. Ikirego kirimo gupfa n'iki ariko ibici rabyutse mu gitondo ngo bamfashe ku ngufu ngo ndi mu kibada ngo nukuri ngo twari twanyweye ngo nge nawe ngo ibyo bintu. What the fuck is going on man? It's so funny. Ibi bintu ntabwo bishoboka. Abyutse ari itotombye arabivuze yishyire ku mutandao cyangwa se icyo biti imbuga nkoranyambaga yishyiriyeho mu gitondo ya plans ku icyo kirego yakivugiye kuri channel ye ku munsi wa 7 kuwa mbere bucyari biri kugikurikirana. Ikirego cyari icy'amafuti cya kirego nge ndumva ari icy'amafuti. Nge nkundi ndumva nanabuze uko ngira mwana. Abatipe turarengana bro, turarengana. Shaddy
Shadibu rwose akaba yari umusista fresh ariko uri kutwangiriza kariyeri no kuri kabisa n'uwakunyereka ngiye nagutunga intoki mu maso sha abaniga mwe nicomotse nyine ubwo nda ewane namwe mujaginge mushyiraho akanya muri comment mwumva ibyo bintu niba kuko mumbwire urubanza turushyire kuri Shadibu cyangwa urubanza turushyire kuri mutipe UG sawa man, ciao let's meet another time for more content. Ciao